Abakunzi ba filime bita Umwanzuro w'Urukundo, tubaha ikaze. Ahangaha rero tukaba tubazaniye itangazo ribashe kuba ryangaza abakozi bashaka kuba bakwinjira muri filime yacu bita Umwanzuro w'Urukundo. Tubaha ikaze rero, ni wa muhungu wanyu usanzwe ugenda ubahereza amakuru ndetse anabahereza amatangazo aturuka hirya ndetse no hino, kugira ngo umuntu ufite impano ndetse ahava akagera, tumuhaye ikaze rero kugira ngo abashe kuba yakwinjira muri timu yacu, ubundi tubashe kuba twamugezamo, abashe kuba nawe yatangira kujya akora ku mafaranga, ariko nawe abashe kuba yagaragaza impano ye kandi akabasha no kuba yakwinjira muri twebwe, akaba yakwijoininga. Tubahe ikaze rero, ndabakunda cyane. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto ya subscribe kugira dukomeze kuba twabagezaho amakuru atandukanye ndetse amakuru aturuka hirya no hino. Mbahaye ikaze rero, ni wa mungu wanyu bakunda. Mbabwira kandi ngo icya mbere ni ukwigirira icyizere ndetse no kuba wifitemo confidence. Tubahe ikaze rero, niba ari ubwa mbere nanone kandi ntugende udakanze ku buto ya subscribe, kandi iyi nkuru mukomeze kuba mwayikwirakwiza no ku bandi kugira ngo nabo babashe kuba bayibona. Thank you very much.